nta wundi dukomoraho amahoro, nta wundi ushobora kudukiza ibikomere dufite cyangwa se abacu bafite, ni Nyagasani wenyine ufite ijambo rya nyuma ku buzima bwacu. Zirikane iri jambo ryo mu Banyatesaloniki ba mbere, umutwe wa 5 uhereye ku murongo wa 9 kugeza ku wa 10. Erega Imana ntiyatugeneye kurimburwa n'uburakari bwayo, ahubwo yatugeneye kuronka umukiro dukesha umwami wacu Yezu Kristu, wadupfiriye kugira ngo twaba bazima cyangwa twarapfuye duhore twunze ubumwe nayo. Kubera iyo mpamvu nimujye muhumurizanya kandi muterane inkunga nk'uko musanzwe mubigenza. Ijambo ry'Imana. Mu by'ukuri ikiganiro cyitwa gukizwa ibikomere. Umuntu yatangira yibaza ibikomere ni iki. Kristo Yezu akuzwe. Ibikomere ni iki? Umuntu yatangira yibaza rero ati ni ikibazo buri muntu wese yakwibaza akavuga ati ibikomere ni iki. Mu buzima busanzwe tuzi ko umuntu ashobora gutambuka agasitara, igikomere ntakibona hano inyuma, nkagira inkovu imeze nk'iyi ngiyi mfite hano, sibyo? Nshobora kuba mfite inkovu hano, umbonye wahita uvuga uyu muntu yigeze gukomereka. Ariko ibyo tugiye kureba uyu munsi ni ibikomere by'umutima. Ntabwo tugiye kureba ibikomere nasitaye cyangwa se ibikomere hari uwankubita cyangwa se hari uwantemye, oya, ahubwo tugiye kureba ibikomere byo ku mutima. Navuga ko rero mu magambo make, cyangwa se nawe ufite icyo wasubiza ukurikije uko ubyumva, ariko navuga ko mu magambo make igikomere ni igihu kiza kikabudika ku mutima wawe, kikabudika ku mutima wanjye, kikambuza amahoro kubera impamvu runaka. Cyangwa se twavuga ko igikomere ni ububabare umuntu abamo cyangwa agira kuko yabuze icyiza cyangwa se yabuze icyamushyira amahoro ku mutima. Birumvikana? Ni ububabare bw'umutima umuntu agira kubera ko yabuze icyiza, kubera ko yabuze amahoro, kubera ko hari ikintu cyaje kikababaza umutima, ugasiga wakomeretse, ugasiga ubabaye, kagusiga ahantu udashobora kwikura, warangiza kandi bikanagukurikirana ubuzima bwawe iyo utagize amahirwe yo kubimenya ngo ubisohokemo. Igikomere kikuzirika ahantu ntubashe kuhikura. Gukomereka biba rimwe na rimwe umuntu atanabizi. Ugakomereka ariko mu gihe gitoya, mu gihe runaka, ingaruka zikakugarukaho, ukajya wibaza ibibera ku buzima bwawe, ukibaza impamvu y'ubuzima bwawe butameze neza, ariko mu by'ukuri hari igikomere kiri ku mutima wawe. Mwebwe mvuga musa nkaho mundi inyuma murumva? Rimwe na rimwe bikagaragazwa n'ibimenyetso bikugaragaraho, imvugo ishobora kukugaragaraho, imyitwarire ugira idasanzwe rimwe na rimwe utarusanganywe. Ibyo bigenda bigaragaza ko umutima wawe wakomeretse. Ibikomere byinshi bishingiye ku kubura urukundo, bishingiye ku rukundo. Rimwe na rimwe urukundo rutabonetse, urukundo rudafite umurongo, urukundo rwishushanya, kubura igihe urukundo ukarubura igihe cyari kigeze cyo gukundwa, urukundo ukarubura, cyangwa se ukabura uwo wakundaga mu manzaganya, ukamubura bigutunguye utari ubyiteguye ko ashobora kugenda, ako kanya ukabura mubuze, umutima rero ugakomereka.
ninde waduha urugero? Twavuze yuko tugiye kuganira, ntabwo nkomeza kuvuga jyenyine. Ninde waduha urugero rw'igikomere yumva, kugira ngo twumve ko mu by'ukuri tuzi ko kwisuzuma nuko twebwe dushobora kuba twarakomeretse, kugira ngo ibyo bikomere tubisubiremo, tubisohokemo. Nubwo mu bwihebe, mu gahinda no mu kugwa muri icyo gikomere ngenda nkabigwamo kandi bikambuza umubano wanjye n'Imana, Nyagasani arantegereje kugira ngo azahure ubugingo bwanjye. Nta kizadutandukanya n'urukundo rw'Imana. Niyo naba ndi mu kaga, niyo naba ndi muri ibyo byaha, niyo impuhwe z'Imana zirantegereje, niyo naba ndi muri icyo gikomere, Nyagasani arantegereje. Ntabwo igikomere gifite ijambo rya nyuma ku buzima bwanjye, ahubwo amahirwe ngira nuko namenya igikomere kandi nkakora urugendo rwo kugisohokamo, kugira ngo nongere nakire ubuzima. Iyo dusomye mu Banyaroma umutwe wa 8 umurongo wa 38 kugeza ku wa 39, dusanga ko nta kintu na kimwe kizadutandukanya n'urukundo rw'Imana. Ntabwo rero igikomere kigomba gutuma ngwa mu bwihebe, ntabwo igikomere kigomba gutuma numva ubuzima bwarangiye, cyangwa se ngo mvuge ngo Imana ntabwo ikinyumva. Irahari, ariko amaso yanjye ntashobora kubibona, kuko nyine nkirebera mu maso y'ibikomere. Niyo mpamvu rero iyo umuntu yarangije kumenya yuko yakomeretse, atangira kwihutira gukora urugendo rwo kubohoka byanze bikunze. Mu buzima rero bwacu ko tugenda turushaho kubaho, tugenda duhura n'ibikomere bitandukanye, ariko navuga nk'amoko abiri y'ibikomere. Ubundi inyigisho y'ibikomere ni ndende cyane, tugiye tubyinjiramo kuri buri gaka kose kagize byadufata igihe kirekire, ko reka dufate ibikomere bibiri. Hari ibikomere bisanzwe tuzi by'umutima ku bintu bitandukanye bishobora kunkomeretsa, ariko habaho n'ibikomere byihishe. Habaho rero n'ibikomere byihishe. Mu bikomere bisanzwe by'umutima nshobora kuza tugavuga uti wenda tuvuge ngize ibyago mpfushije umugabo, byanze bikunze nshobora, bitewe n'uko ntabashije kubyakira no gusohoka mu rupfu vuba, umutima wanjye urakomereka kandi igikomere nkakimarana igihe kirekire. Ni ukuvuga mu bupfakazi nshobora guhuriramo n'ibikomere bikomeye. Ibyo ni ibikomere bigaragara, bishobora kumbaho ndi na mukuru, kandi nkanabimenya kubera ko nababaye nzi impamvu yatumye mbabara. Hari ibikomere bishobora guturuka kubera ko napfushije umwana, nkabibona ko umwana wanjye yapfuye, kutabasha kubyakira bigasiga ibikomere mu mutima wanjye. Hari ibikomere bishobora guturuka mu mibanire mibi y'abashakanye, mu mibanire mibi n'abaturanyi tuturanye, mu mibanire n'abo dukorana ku kazi. Aho hose umuntu ashobora kugenda hakomerekera, ariko ibyo bikaba ari ibikomere bije ndi mukuru, rimwe na rimwe nzi aho byaturutse, ndetse nkatangira no kurwana intambara yo kugerageza kubisohokamo kubera ko nabimenye. Ariko hari ibikomere rero bikomeye cyane byihishe kandi bigira ingaruka ku buzima bwacu, kubera ko byihishe. Noneho rero ugatangira kwibeshya ngo ubuzima bwanjye, iwacu niko twabaye, iwacu niko tuvuka, iwacu niko tumeze. Abakobwa bacu bagira amahane, abakobwa bo mu muryango wacu bahora bagira amahane, buriya mujye mubitondera. Ukagira ngo ni ikintu cyiza. Imana se yigeze irema abo bakobwa ibaremanya amahane? Habaho rero ibikomere, n'ibikomere rero by'uruhererekane mu miryango birahari. Ukavuka muri uwo muryango bavuga ngo uwo muryango ugira amahane. Ni ukuvuga igikomere iyo ntagisohotsemo nshobora kugihereza umwana wanjye nkamurerera. None se umwana mbyaye narakomeretse nkamurerera muri icyo gikomere, nawe avuka yarakomeretse, igikomere dushobora kugiherezanya. Umuryango wose ugasanga turagiherezanye. umubyeyi akabyara umwana mu bikomere,
akarerera umwana mu bikomere, umwana akavuka yarakomeretse, bigakomeza gutyo, igikomere ugenda ugihereza umuryango wawe, ugihereza umuryango wawe. Rero bavandimwe, iyo warangije kumenya ko wakomeretse, ni byiza gukora urugendo, utangira gukora urugendo rwo kwihutira gusohoka mu bikomere, kugira ngo abo nzabyara, abo ndera mu rugo, ntagenda ndushaho kugenda mbanduza ibyo bikomere. Hari imiryango uvukamo bakagenda bavuga ngo, bakajya bavuga ngo muri uyu muryango aba bantu ni abateramwaka, kandi mvutsemo ndi uruhinja rw'imyaka 5, ndi uruhinja ngeze ku myaka 6, ngeze ku myaka ingahe, nkatangira kugenda mu bantu mfite ipfunwe, kuko nzi ko iwacu bavuze ngo iwacu batera umwaka. Uwo mwana akavukana iryo pfunwe, gushaka bikaba ikibazo, kwisanzura mu rugo aho agiye gushaka bikaba ikibazo, kuko iteka ahora yitwa umuteramwaka. Ibyo rero ni ibikomere bishobora kudukurikirana mu buzima bwacu. Ku bikomere byihishe rero, ariko nimvuga ukajya wumva ibyo mvuga utabyumva, utera urutoki tuganire, ntikibe ikiganiro, ntikibe inyigisho, ahubwo kibe ikiganiro, sibyo? Nimvuga ibintu ukumva bitarimo bicengemo, wumva utazi n'ibyo ndimo mvuga, ureke tuganire, kugira ngo, kuko icyo twifuza ni uko uyu munsi wabohoka kuri ibyo bikomere. Nicyo Roho Mutagatifu yifuza, ni uko usohoka mu bikomere byawe, urugendo rwawe rwo kwitagatifuza uyu munsi rugashoboka, kuko udasohotse muri ibyo bikomere ntabwo wakora urugendo rwo kwitagatifuza. Utabohotse ku gikomere uyu munsi, igikomere ufite, ntabwo ushobora gukomeza ubukristo bwawe ngo bishoboke. Ntibibe rero inyigisho yo kubabwira ibyo bintu gusa, ahubwo bitume buri muntu wese yisuzuma ku mutima, yumva aho yakomerekeye, kandi afata icyemezo cyo gutangira urugendo rwo gusohoka mu bikomere. Murabinyemereye? Rimwe na rimwe rero kwiyinjiramo no gushaka gusubira mu bikomere byawe biragora, ndabizi, nimo ndabibabwira, mbizi ko bigoye, ariko nta kundi ayo mateka turayafite mu mutima kandi tubana nayo, kandi ni ngombwa ko ayo mateka tuyasohokamo, ntakomeze kudutsikamira, ahubwo twebwe tukayagenda hejuru, kugira ngo umutsindo wa Kristo wigaragaze mu buzima bwacu, sibyo? Narindiho rero mbabwira ko habaho rero n'ibikomere byihishe, ukabaho mu buzima utazi ikirimo kibubutera, ariko mu by'ukuri ari ukubera yuko wakomeretse. Reka mbahe ubuhamya butoya bw'umwana wari warakomeretse, agakomerekera mu kusamwa kwe no mu kuvuka kwe, ibimubaho akayoberwa ibyo ari byo, kandi akabona ari mu buzima budashimishije, ariko ntamenye uko byagenze, kuko atarazi uko yari yarasamwe n'uko yavutse. Rimwe umubyeyi yasamye inda itifuzwa, kwa kundi tuvuga ngo hoya, ngo ndekeye abo, ngo nta wundi mwana nzabyara. Noneho rero kandi tukibagirwa ko Imana ariyo itanga ubuzima. Noneho rero aza gusama, asama inda rero atifuzaga. Noneho rero umwana aravuka, aramusama, mu kwijujuta, mu kuvuga ngo ubundi uyu nguyu yajyaga hehe, yagize gute. Umwana rero akomerekera mu nda, umwana akomereka akiri mu nda. Wumvise aho cya gikomere cyihishe gituruka? Umwana rero akomerekeye mu nda, murabizi mwese turi ababyeyi, uko rero umwana ubundi mu bisanzwe tuzi ko inda ironka, irinyagambura, ukumva ko umwana ari muzima mu nda. Hanyuma uwo mwana rero ngo mu nda yarakomeje aricecekera, aba ahantu hamwe atuje, ariko umubyeyi yajya kwa muganga kwipimisha, bagasanga umutima uratera, bagasanga umwana ni muzima, ariko mu by'ukuri umwana we yibereye ahantu hamwe yiturije, atavuga, atananyeganyega. Waba uri mu bikomere se ukamenya kuganiriza umwana uri mu nda? Nawe nta byishimo ufite, ntushobora kubimuha.
noneho rero umwana abaho ngaho atuje, noneho rero biza kugeza igihe cyo kuvuka. Aravuka ariko mu gihe cye cyo kugenda akura agenda yibaza, abantu bakabona imyitwarire agira yo guhora acecetse, yo kutavuga, yo kutisanzura mu bandi bantu, yo kwanga ubuzima, yo kwanga amashuri, akahora afite ikintu cyo kutisanzura mu bandi bana. Noneho rero biza no kugira no gukomera cyane, afata icyemezo cyo kureka ishuri abimuhira. Ubwo rero ni hahandi ababyeyi usanga bavuga ifura akagira ute, warananiye, reka ugatangira kumugira, ariko mu by'ukuri yaragiriye ikibazo mu nda yawe, kandi rimwe na rimwe ari natwe byaturutseho twebwe ababyeyi. Noneho rero biza kugera aho rero bamujyana ahantu bavandimwe bamusengera mu ikipe y'impuhwe, baramukurikirana muri urwo rugendo rwo gusingiza Imana no kugira. Noneho rero baza gusanga nyine yanga nyina, mu by'ukuri yanga nyina. Ariko umwana rero mu gusabirwa baje kumusabira, umwana rero atangira kugenda abohoka. Mu gihe rero bakurikiranaga amateka y'ibyabaye mu isamwa, kubera ko baganirije mama we, baza kumenya ikibazo umwana yari afite, baramusabira, Nyagasani aramubohora. Murumva rero ko icyo ni igikomere cyihishe kandi kigira ingaruka ku buzima bwacu. Hari n'ubundi buhamya, abavandimwe, umwana yavutse mu bikomere bishobora kwihisha, uhereye ku myaka 12 kugeza kumanura. Uwo mwana ashobora gukomereka ntamenye ibyamubayeho, ariko wowe mubyeyi ubuzi ibyabaye, ni wowe ushobora gutangaza amakuru ye, nubwo utaba waramenye ko yakomeretse, ariko iyo abagufasha binjiye muri ubwo buzima bamenya aho wakomerekeye, kandi n'urumuri rwa Roho Mutagatifu rurabigaragaza. Hanyuma hari n'undi mwana rero wavutse, avuka ari umuhungu mu bakobwa 6, aza ari umuhungu ariko abakobwa ari bo bakuru. Mu by'ukuri murumva ko icyo gihe kibaye washimira Imana ukavuga ngo mbyaye umuhungu, kubera ko iyo umuntu yabyaye igitsina kimwe ahora ahangayitse cyangwa se akanakomereka nawe. Ariko uwo mwana yaravutse, n'ibyago bikomeye yagize cyangwa se n'ababyeyi be bagize, avukira mu bukene bukabije cyane, kandi abandi baravutse bari bafite amamodoka, bari mu bucuruzi bukomeye, ariko wavuka ibyo bintu byarashize. Aza rero ari umuhungu, nkaho yakwishimiwe nk'umuhungu. Hari ijambo umubyeyi we yamuvuzeho ritari ryiza arimo avuka. Umubyeyi we w'umugabo, ababyeyi be ntabwo bose bamwakiriye, baramubwiye ngo ese ubundi uje gukemura iki? Baramubwira ngo ubundi uje gukemura iki? Kandi babibwira uruhinja rurimo ruvuka, barimo bamutandukanya n'iyanyuma, bamugenya, bamuvugiraho amagambo ameze gutyo. Umwana rero yavutse nyine azi ko ntacyo aje gukemura. Icyakurikiyeho ni uko no mu myaka 25 atazi kwikarabya. Mu myaka 25 akaba atakwisasira igitanda yaryamyeho. Mu myaka 25 akaba atajya kurya, kubera ko muri we yarapfuye. Amagambo rero tuvugira ku babyeyi, ku bana, twebwe ababyeyi, amagambo dushobora kuvugira ku nda dufite, umuntu ashobora gukomerekera mu nda. Ubwo rero byagezeho baramuvuza, babona imikurire itari myiza, kwiga byananiranye, bagenda mu badogiteri batandukanye, bose bakagerageza bikananirana, ariko ntago bibukaga ko hari ikintu kibi cyavuzwe. Buriya ijambo ry'umubyeyi ni ikintu gikomeye cyane, natwe rero niyo mpamvu ari ngombwa kwisuzuma, kugira ngo
ubu buzima mfite bw'umubabaro ntazi ahantu buturuka, bitaba bituruka ku bikomere naba naragize byihishe mu mubiri wanjye, ariko bikagaragazwa n'ibimenyetso by'ibikomere, ariko mu by'ukuri ntazi aho nakomerekeye. Iyo rero namaze kumenya yuko nakomeretse, iyo namaze kumenya ko mfite icyo gikomere cyihishe, ni ngombwa rwose gutangira urugendo rwo kubohoka kuri ibyo bikomere. Abavandimwe bakagufasha, bakagusabira, hanyuma rero ugasohoka muri ibyo bikomere kugira ngo urugendo rwawe rwo kwitagatifuza rugere aho rugomba kugera, kuko ntirushobora kuhagera kandi uri mu bikomere. Mu bindi bikomere byihishe ni igihe umubyeyi wanjye ashobora kumbyara atanyifuzaga, akagerageza gushaka gukuramo inda. Murabizi ko ibyo bintu bibaho. Iyo ugerageje gushaka gukuramo inda, mu by'ukuri naho murabizi ko hari aho bigera umuntu bakagerageza kumwicira mu nda, ariko akanga akabaho. Ntabwo mubizi ko bibaho? Bibaho. Noneho rero icyo gihe nubwo mvuka nkomeretse, kuko mu by'ukuri nubwo mvutse ku bubasha bw'Imana, ariko mu buzima gihe warangije kunyica. Nta buzima rero ngira hanze. Ubuhamya bwinshi bwo turabufite bubigaragaza, kandi abavandimwe bakajya imbere ya Nyagasani bakamurangamira, we nyiri ubuzima kandi we nyiri ibikomere bikiza ibikomere byacu. Barangiza abantu bagasubirana ubuzima, abantu bagasubirana ubuzima. Ibikomere byihishe rero bitubuza amahoro, rimwe na rimwe tukivuza bikadutera indwara, tukivuza indwara nyinshi zitandukanye, ariko ntiziboneke, ntizigaragare, ariko mu buzima bwacu tukaba twarakomeretse. Umutima ukomeretse nawugereranya, kugira ngo tubashe kubyumva, nawugereranya tuvuge ko reka ntange nk'urugero. Isakoshi yawe tuvuge ko uyu nguyu ari umutima wanjye, sibyo? Uyu ni umutima wanjye, ni ukuvuga uyu munsi umugabo wanjye yapfuye, sibyo? Kandi nananiwe kubyakira, ntabwo nabashije guhita murekura ngo ajye mu ijuru asange Nyagasani. Hari igikomere kibaye mu mutima wanjye. Tuvuge ko aka ari agatebo ariko kitwa umutima wanjye. Cya gikomere kiragenda kikagwamo kikajya mu ndiba, sibyo? Igikomere ubwo ntigifashemo, kubera ntuhamye mu kababaro no mu gahinda no muri ayo magambo wabwiraga umuntu ngo akubwiye ngo ubundi umugabo wanjye muramushakaho iki. Byose si ijambo umuntu wese ubundi yavuga, ariko kuko yari kubwiriye mu gikomere, byahise rigenda rirababaza kurushaho, rimera nk'inkaho guteye inkota. Noneho ubwo rero umugabo arapfuye, icyo ni igikomere kigiye mu ndiba y'umutima, ahangaha abantu. Hanyuma abantu baraje barakubwiye ngo tunga ubundi ngo nturagapfakazi, n'ubundi uzapfa icyo twawe baradutwaye, sibyo? Icyo ni ikindi kigiye. Abana ntibabashije kwakira ubwo buzima, baragutaye, usigaye wenyine. Icyo si ikindi ntikigiyemo. Abantu batangiye kugusuzugura, ibyara amatungo cyangwa se ibyare ubutaka, baraje ngo mugabagabane baguhaye akangana urwabo. Icyo si ikindi ntikimanutse ntikigiyemo. Urumva nawe ugatangira kwigunga, n'ibindi byose bikagenda byirundamo. Abari abana barusigaranye, niba hari umwe upfuye, igikomere cy'urupfu kigahaguruka ubwo ngubwo, kubera ko cyinjiye mu kindi wari ufite, sibyo? Byose ibyo byagiye bigukomeretsa, n'amagambo mabi wagiye ubwirwa akagukomeretsa, byose biraje biruzuye bigeze ahangaha. Urumva? Iyo bimaze kuzura rero, igikurikiraho bimaze kuzura, ni uko utangira nyine kugaragaza ibimenyetso, ukajya wibaza ibibera mu buzima. Rimwe na rimwe ukarara uvuza induru, urubundi ukajya wumva abantu baratera amabuye hejuru y'amabati kandi nta bihari, kubera ubwoba. Ugatangira ukinjira mu bwoba, ubuzima bugahagarara. Rimwe na rimwe ugasanga wafashe ibyemezo bidafatika by'amafuti. Ntabwo nzajya mbasuhuza,
nanjye nzajya mpita sinzajya mbasuhuza nzajya nigendera nanjye nta wunyitayeho n'ubundi agasozi kose karanyanga urumva kubera iki ntabwo ugifite aho ubasha kwakirira kuko umutima warangije kuzura kimwe kigenda kijyamo ikindi kijyamo ikindi kijyamo umutima ukuzura wamara kuzura nibwo rimwe na rimwe umubiri hari n'igihe ubigaragaza ku mubiri hari umuvandimwe nigeze kubibona n'umuganga wabitubwiye ko hariho igihe haje ibintu by'ibifaranga ku mubiri bya bindi twita ngo ni ibikorosi abantu barwara by'ibihushi hariho igihe bishobora kuza kubera ko buriya umubiri iyo wababaye agahinda gaturikiraho gashaka agahinda kuzuye umutima gashobora guturikira ahantu bakakubona nari umuntu mwiza uhora useka wishimye bajya kubona bakabona wuzuye umushiro nari umuntu wishimye uhora uganiriza abandi ubagira inama bajya kubona bakabona narifashe sinkijya no mu nama sinkijya n'aho abandi bari nafashe ibyemezo byo kudakaraba rimwe hari umuvandimwe twakoranaga yari yaragize ikibazo muri jenoside yo muri 1994 bari baramufashe bamwicira umuryango wose hanyuma bamaze kuwica iwabo barabica aho yashatse barabica murabyumva ni igikomere ku mutima hanyuma barangije we igihe cyo kujya kumwica kigeze haza abantu benshi baza babirukankanya ari benshi bamusanga mu ntuza mu muringoti ahetse umwana baramutema batema wa mwana hanyuma bamaze kumutema we umuhoro umufata mu bitugu ariko ntiyapfa ariko wa mwana amupfira mu mugongo hamara igihe kinini yaraboze hanyuma rero aza gusohorwamo nyine n'abagira neza muri uwo muringoti yarahamaze ngo nk'ibyumweru 2 murumva rero mu by'ukuri umutima we wari warashegeshe kugira ngo rero ninjire mu buzima bwe nta nubwo rwose nari mfite ibyo kumuherekeza cyangwa se ngo yigeze anganira ubuzima bwe nuko twakoranye tukajya tubana mu cyumba kimwe noneho nkajya ndeba ibintu bimubaho nkabona ntabwo ari ibintu bisanzwe kuko twajyaga mu munsi mukuru habaye umunsi mukuru mu kigo aho twakoraga najya kubona nkabona we twebwe turashokoje turakenyeye twambaye neza najya kubona nkabona agasatsi karakarundanije ahantu hatagaragara nta muntu ushobora kumureba mu mutwe yarangiza agahita afungamo igitambaro twebwe twakenyera imishanana agakubitamo igitenge kitanameshe yarangiza akadukurikira noneho rero nk'umuvandimwe wanjye nza kumubwira ariko bite byakugendekeye gute nibwo yambwiye rero iyo nkuru yose noneho yarambwira ntese wajya ugerageza ugasokoza kuba wateye kansa visi ngo ndasokoza se ndebwe nandi kubera ko iyo babaga basohotse n'umugabo yarishimaga akamusokoreza murabona nyine abantu babana akamutunganyiriza barangiza bagasohoka yishimye kaba ngo ndakenyera se ndakenyerera nde noneho ni ukuvuga rero ubuzima bwari bwarangiritse nta byishimo yari akigira mu buzima ariko uko twagiye turushaho gusenga no kumufasha no kumwumvisha ko ubuzima bukomeza uko byagenda kose ubuzima burakomeza yagiye agenda abisohokamo buhoro kugeza igihe none hatangira kujya akenyera umwenda nk'abandi akamesa agakaraba akongera akagira ibyishimo mu buzima iyo wirekuriye nyagasani iyo uje ukarangamira ibikomere bya nyagasani urabohoka kandi ugasubira mu buzima murumva rero ko ibikomere rero byihishe biratwangiza bikatwangiriza umuryango bikatwangiza twebwe ubwacu urugendo rwacu rwo kwitagatifuza ntirubeho cyangwa se tugahora mu kwivuza kudasobanutse ariko mu by'ukuri tutarafashe igihe nuko umuntu aba atarafashe igihe cyo kwisuzuma ngo amenye uko yakomeretse nababwiye ngo igikomere si icyaha ariko
mu gikomere umwanzi yururiramo akatubuza amahoro, akatubuza ubuzima, rimwe na rimwe tugafata ibyemezo bigenda bigayitse kandi birushaho kutwica kurushaho. Ni birihutirwa rero ko iyo umenye igikomere ko uhita wihutira kugisohokamo nk'uko umuvandimwe yabitubwiye. Ni byiza kwemera gusubira mu mateka yawe, ukamenya ibyakubabaje, ukamenya ibyagukomerekeje, ukareba n'imyitwarire yawe, ese nitwara gute muri ubu buzima, ese aho sinabagewe narakomeretse nkaba ntabizi, uyu mushiha ngira nibi no kuba ntakaraba, no kuba nariyanze, no kuvuga ngo se ndakenyerera iki nk'uwo muvandimwe wabivugaga, aho sinaba narakomeretse ariko nkaba ntabizi. Umutima wanjye ukaba warakomeretse ariko simbashe gusohoka mu gahinda. Ni ngombwa rero kwihutira mu gusohoka mu gahinda, mu kurangamira ibikomere bya Nyagasani Yezu we nyiri ibikomere byadukijije, akongera akadusubiza ubuzima bukakomeza. Hari ibibazo rero umuntu yakwibaza kugira ngo abashe gusuzuma umutima we niba yaba atarakomeretse. Ni ibibazo, ni iki kigutera kwiheba ukanga ubuzima? Ni ikibazo buri muntu wese yakwibaza, ntabwo nkubwiye ngo nsubiza, ariko nawe byibaze, ni iki gituma wiheba ubu ngubu uyu munsi? Ni iki gituma wihebye? Ni iki gituma waranze ubuzima? Ni iki gituma wumva niba uri umwana w'Imana ishobora byose, ukaba uri mu buyobozi bwa Roho Mutagatifu kandi ukaba uzi ko ari Imana ishobora byose, ni iki gituma uyu munsi niheba? Ni iki gituma numva ubuzima butagenda? Ni ukubera iki mbura imbaraga zo gukomeza ubuzima? Hari amagambo dukunda kwiyaturiraho, ugasuhuza nk'umuntu mu gitondo ukavuga uti ese mwaramukanye amahoro, ngo ni ukubona bucya. Iyo ni imvugo igaragaza ko twakomereye. Wamubwira uti ese ubuzima buragenda mumeze neza, ngo rega ni ukubona ngenda. Cyangwa se urubyiruko rw'iki gihe rwo urarubaza uti ese amakuru ki mumeze neza, mugeze ngo ni housing ni iki kintu cy'inyuma cya hano kuri telefone. Iyi telefone nyirebye gutya nabona ari nziza, sibyo? Ariko ubu ngubu nshobora kuyifungura ngasanga ari igipfu imbere idakora. Niko baba bavuga rero ngo iki nicyo bita housing, iki cy'inyuma ngo ni ukubirebera inyuma. Urumva, urabibonera inyuma ukabona iyi telefone ni nziza, ariko hari igihe imbere ishobora kuba yarashize, yarapfuye, ntikora, ndetse ntishobora no gukorwa ngo yongere isubirane n'ubuzima kubera ko yangiritse, ariko housing yayo ngiyi ni nzima. Ese aho ntitwaba natwe tugenda, ariko mwimbere mu buzima bw'imbere mu mutima hafite ikibazo, ariko ntitumenye aho cyaturutse. Hari n'ayandi magambo dukunda kuvuga kubera ubwihebe bukomeye bw'ibikomere byuzuye umutima wacu, ukajya ukumva umuntu runaka aravuze ngo rega n'ubundi ndutwa n'uwapfuye. Ngo rega n'ubundi ndutwa n'uwapfuye, ngo n'ubundi iyo mba narapfuye rega nkavaho. Urumva? Aha ikindi kibazo umuntu ashobora kwibaza, ni iki gituma ugwa mu makosa ahora yisubiramo buri gihe? Kristo Yesu akuzwe. Ni ikiganiro ariko ushaka kutuganiriza araza imbere, mube muretse kujya mu matsinda. Ni iki gituma uhora mu makosa ahora agarukirana buri gihe? Ni iki gituma uhora uri mu cyaha kigarukirana kitajya kirangira? Rimwe na rimwe ukajya ugerageza gushaka gufata n'ibyemezo ngo icyo kintu ukireke burundu kikakunanira. Hariho igihe rero kiba atari
iyi ngeso runaka yaje yaturutse mu mutima wawe, ahubwo biba bituruka ku gikomere. Wenda tuvuge ntange nk'urugero, ugahora ubwira abantu nabi ariko wagera hirya ukavuga ngo ariko uriya muntu mujijiji, uriya muntu ubundi mujijiji iki ko nta kintu twapfuye, yewe ntabwo nzongera. Ariko ejo mwakongera mwakubitana kongera nanone cya kintu kirongeye kisubiyemo. Ni ukuvuga igikomere gituma jyewe kitasabiwe ngo kirangire, gituma ntakibasha gushyira ubwonko bwanjye ku murongo. Ikindi kigaragaza ko naba narakomeretse navuga ko uburondogozi ku bantu bakiri batoya. Ubundi iyo tumaze gukura dushobora kugwa mu burondogozi kubera ko ariyo myaka twaba tugezemo. Ariko nko ku muntu ukiri mutoya ugasanga yacitse ururondogoro, mwamara gusuhuzanya mu munota umwe agahita agutangirira amateka ye yose. Icyo nacyo ni ikimenyetso. Nk'uyu nguyu aracyari mutoya akaba atakibasha kwiziga mu magambo. Iyo wakomeretse ntubasha kwiziga mu magambo, ushiduka ubuzima bwawe wabubwiye umuhisi n'umugenzi atari bunarara. Rimwe na rimwe ari wa wundi uri bugufate akakubwira ati nunje kukwereka aho bajya kuguha ya miti tujyamo, ugasanga yagushoye mu bapfumu no mu baki, kandi ari ukubera ko wacitse ururondogoro. Mu burondogozi nabwo ni ingaruka imwe ishobora guturuka ku bikomere, kuko ntakibasha gushyira ubwenge bwanjye ku murongo. Cyangwa se ikindi kibazo wakwibaza, kuki uhora uteka uvuga ko abantu bakwanga, n'uwo mutavuganye ukumva arakwanga, n'uwihitiye hariya ku muhanda yakureba ukavuga ngo dore ukuntu andeba. Ni ukuvuga igikomere gishobora gutuma jyewe mbona ko iyi kiliziya ihagaze neza, we waza kuyireba ukavuga ariko iriya kiliziya bayubatse bayicuritse. Ushobora kubona igiti giteye aha ngaha, abandi bakabona igiti giteye imizi iri hano, igiti kirateye, ariko we wajya kubona ukavuga ariko buriya imizi ya kiriya giti muzi ko ireba hejuru, yakuze iri hariya hejuru. Ntubona nk'uko abandi babona, kuko amaso yawe ararebera mu bikomere. Ntacyo utunganya mu rugo, nta n'ikibasha kugenda mu buzima bwawe, kuko amaso yawe yarangije kwangizwa n'ibikomere. Icyo wabona abandi barimo baseka, abandi bagaseka, wajya kumva ukumva umuntu kuko bariya baba baseka, iki ngo wowe agashize. None se Imana ntiyaturemanye ibyishimo? Imana yaturemanye ibyishimo, Imana yaturemanye ubuzima. Wabona abandi, ndibuka rimwe umuvandimwe yarambwiye ngo ariko kuki, iryo jambo nkunda kubibabwira n'ubushize turi ku nyigisho y'ibikomere narabibabwiye. Umuvandimwe mu gihe cya Jenoside yarakomeretse, hanyuma arakomereka ariko akiri kumwe n'umugabo we n'abana pe, afite abana 3, nta rupfu rwigeze ruza, uretse ko bari baragize ibyago nyine byo guhungabana nyine kubera ubuzima butakimeze neza nka mbere. Umwe yari umucamanza, umugore yari umuforomokazi, bagiye kwibona nyine bibona mu bukene muri cya gihe nyine twese twahungaga. Noneho rero jyewe rero nkaba narapfakaye, jye napfakaye muri Jenoside. Ubundi napfakaye mfite imyaka 27, ubu mfite abana 2 bamaze kuba bakuru. Noneho rero urumva mu by'ukuri ufite umugabo afite n'abo bana yabyaye bose, ntabwo urupfu rwe rwarabagezeho, yagombaga kwishima. Ariko kubera ko jyewe nagiraga amahirwe yo kubona ahantu njya gushengerera, nagiye nkiri ibikomere buhoro buhoro. N'uyu munsi ntabwo navuga ngo ibikomere byararangiye, ariko uko urushaho kugenda usanga Nyagasani umwereka ibyawe, ugenda ubohoka ku buryo ntinyuka kubivuga ubu ngubu, kandi mbere ntarabashaga kubivuga.
noneho rero b'abana tugafata agapira tugakina aho turi aho ngaho muri Burende, nkishimira gukinana n'abana nkaseka, kubera ko ubwo nabaga mvuye no gusenga no mu gitondo nabashije no kujya mu misa, Yezu andimo simperanwe n'agahinda. Ariko ufite umugabo, ufite n'ababana ndetse bagifite n'ubushobozi bwo gukomeza kurya neza, ariko ntanyurwe kubera iki? Umutima warakomeretse. Akajya mbaza rero ngo kubera iki useka kandi uriho mu buzima bubi? Kubera iki? Ni ukuvuga yahoranaga umushiha, agahorana uburakari, yabona nseka akibaza impamvu ndimo nseka. Mu buzima rero ushobora kubona abantu wabona barimo baseka ukayo ntibariya barimo baraseka, ntibajye baseka bafite abagabo babo, ugasanga wowe ibyishimo byararangiye. Icyo gihe rero nta ntambwe y'ubukristo ushobora gutera ntayo. Igihe umenye yuko wakomeretse, ni ngombwa kwihutira gusohoka mu gikomere byanze bikunze. Ni ngombwa gusohoka mu gikomere, ni ngombwa gusohoka mu gikomere kugira ngo ubuzima bukomeze kugenda neza. Igihe nanone ikindi nanone wakwibaza, wavuga uti kuki wiheza ntuganire n'abandi, ugahora iteka uvuga mama se shenge nanjye najyana nabo, mama se shenge nanjye se buriya bukwe nabutaha. Buri gihe ugahora wiheza kandi bagutumiye, baguhaye n'umwenda wo kwambara rwose, umwenda bakuhaye nk'abandi n'indi myenda, ariko ugahora iteka wisubiza inyuma kubera ko umutima wawe warangije kwangirika. Ni byiza rero kwihutira gusohoka mu bikomere. Iyo rero ufite iyo migirire n'ibyo bintu bidasanzwe birimo bibera mu buzima bwawe, kandi rimwe na rimwe atari nako wari wararemwe, cyangwa se atari nayo mico wari usanganywe, biba bigaragaza nyine ko wakomeretse. Aho niho umuntu akoresha kugira ngo yisuzume. Ariko ibyo bikomere iyo dushaka kubisohokamo, turangamira Nyagasani we ushobora kudusubiza amahoro, turangamira Nyagasani we ushobora kudusubiza ubuzima. Hari rero urugendo rwo kwiganzura ibikomere. Ni ngombwa ko niba namenye yuko nakomeretse, ngomba byanze bikunze gukora urugendo rwo kwiganzura ibikomere, kuko igikomere ni indwara ariko ishobora gukira. Ikintu cya mbere, gukira igikomere ni ukwigaruramo imbaraga zo kubaho udashikamiye, ukaronka imbaraga zo kubaho mu buryo bushya, nubwo imisare y'igikomere iba ikikurimo, kuko mu by'ukuri ntabwo wakwibagirwa ko wari wigeze gukomereka. Nk'urugero natanga kugeza uyu munsi, ubu se nakwibagirwa ko ndi umupfakazi? Ntabwo nabyibagirwa. Ariko kuba ndi umupfakazi ntabwo bigomba kumpeza mu gikomere ngo ndeke kwishima, kuko byanze bikunze Nyagasani arahari kugira ngo nsohoke mu gikomere kandi ubuzima bukomeze mbeho mu byishimo, kuko ubundi naremanywe ibyishimo. Niba uyu muvandimwe wanjye Nyagasani amwishubije, njye nkaba nsigaye ku isi, hari ubutumwa ngomba kurangiza hano ku isi, ariko ntabwo naburangiza nkiri mu bikomere. Niba mfite inshingano zo kurera abana, none se narakomeretse nabasha kurera abana? Ni ngombwa ko nsohoka mu gikomere kugira ngo mbashe kurera abana. Kandi ndi no muri kiliziya, rega hari icyo ngomba gukora muri kiliziya, ariko igihe nakomeretse mpora ndira ndangwa n'amarira n'agahinda n'umushiha n'umujinya, ntabwo nabasha kuza guhagarara hano imbere yanyu ngo dusangire ijambo ry'Imana. Ariko uko ndushaho kugenda mbohoka, urugendo rwanjye rwo kwitagatifuza ruraba, kandi ndarera abana barakura,
kandi ntago bitwa abana b'umugore. Abana bitwa abana b'umugore kubera ko giye nakomeretse mbarera nkaho ntacyo nitaho cyangwa se nkabaha n'uburere. Ariko iyo ndera abana mfashijwe na Nyagasani Yezu nuko mba narasohotse mu gikomere, abana bakaba abana barezwe. Natwe dufite uburere twaha abana nubwo turi abapfakazi. Iyo twasohotse mu bikomere abana bacu turabarera bigakunda. Ariko sinarerera umwana mu bikomere ngo bikunde. Ni ngombwa rero ko nsohoka mu bikomere kugira ngo urugendo rwanjye rwo kwitagatifuza, kugira ngo ubutumwa ngomba kurangiza bwatumye nsigara. Hari ikintu cyatumye usigara muri uwo muryango, hari icyo Nyagasani agushakaho, hari icyo ashaka kugukoresha. Emera gusohoka mu bikomere kugira ngo ubane na Nyagasani, ubashe kurangiza ubutumwa ugomba kurangiza. Ntabwo Nyagasani yagusigiye guhora wipfumbase, ntabwo Nyagasani yagusigiye guhora urira, ntabwo Nyagasani yagusigiye kumva ko uri aho ngo ni ukubaho ntariho, ngo nimbona bucya, ngo rega nabonye bwacya. Oya, uriho kandi uriho mu bushake bw'Imana. Nyagasani arakuzi. Iyo dusomye mu gitabo cya Izayi, igitabo cya Izayi umutwe wa 52 guhera ku murongo wa mbere kugeza ku wa 12, tubona Uhoraho ntashobora kudutererana. Uhoraho ntago ashobora kudusiga, kuko uhereye ku murongo wa mbere, umutwe wa 52 ku murongo wa mbere aravuga ngo kanguka kanguka Siyoni usubirane ishema ryawe. Yeruzalemu umurwa mutagatifu, ambara imyambaro yawe y'ikuzo, kuko guhera ubu utagenywe n'uwahumanye, kandi batazongera kukwinjiramo ukundi. Hehe n'umukungugu, ihungure maze uhaguruke. Yeruzalemu wowe wigira imbohe, ngaho ikuremo izo ngoyi zikuri mu ijosi, wa magufa we mwari w'i Siyoni. Uhoraho avuze atya: mwagurishijwe ku buntu, none muzacuruzwa nta feza ibatanzweho. Koko Nyagasani Uhoraho avuze atya: ubwa mbere umuryango wanjye waramanutse usuhukira mu Misiri, hanyuma Ashuru irawigarurira iwicisha agahato. None se ubu nungutse iki? Ni Nyagasani ubivuga, wowe Uhoraho ubivuze. Kubona umuryango wanjye urengana nta mpamvu, abawushikamiye bakaba baganje, kandi izina ryanjye ritukwa buri munsi ubudatuza, wowe Uhoraho ubivuze. Guhera ubu rero umuryango wanjye uzamenya izina ryanjye, uwo munsi ukazamenya ko ari jyewe uvuga ngo ndaje. Kristo Yesu akuzwe. Nyagasani araje, Nyagasani arahari, Nyagasani arahari kugira ngo atugobotore, kuko akubwira ngo kanguka kanguka, haguruka usubirane ishema ryawe. Haguruka usubirane ishema ryawe. Ndabona abandi baranyigije inyigisho bagiye kuza hano muntu uza mu butayu, ariko natwe turarangije. Iyi nyigisho nifuza yuko yageraho ni ukugira ngo tumenye kwisuzuma yuko twakomeretse, kandi niba tubimenye duhite dutangira urugendo rwo kubohoka ku bikomere, gukizwa ibikomere. Witinya kwinjira mu mateka yawe, witinya kwinjira mu buzima bwawe. Emera kwinjira mu buzima bwawe kugira ngo umenye aho wavuye, kandi ufate icyemezo cyo gukira ibikomere. Urugendo rero rwo gukizwa ibikomere ntabwo wowe ushobora kurwikoresha. Usanga abavandimwe mu rugo rwa Roho Mutagatifu kwa Yezu Nyirimpuhwe, muri kiliziya gusanga abasaserodoti bakadukoresha urwo rugendo rwo kubohoka ku bikomere, kuko ntabwo tugomba kuyagira uwo tubonye wese.
utazayagira uwo ubonye wese akagutuka akakujyana ahadashobotse. Igihe wemeye kwinjira mu mateka yawe kandi koko ugasanga warakomeretse, ni ngombwa ko ugomba gushaka umuntu yagira, kuko ibyo bintu twasanze byuzuye muri ka gatebo bigomba gusohokamo byanze bikunze. Nibidasohokamo rero biragenda bikugiraho ingaruka zitandukanye za zindi zose twabonye. Ndifuza rero ko uyu munsi tumenya kwisuzuma tukereka Nyagasani. Reka nyivuge cyane wandike ikaramu. Uretse ndayikwandikira. Mbasomere irindi muri Izayi umutwe wa 49 uhereye ku murongo wa 14. Siyoni yaravugaga iti Uhoraho yarantereranye, Nyagasani yaranyibagiwe. Mbese ye umugore yakwibagirwa umwana yonsa? Ese yaburira impuhwe umwana yibyariye? Kabone naho yarengwaho Yesu nzigera nkwibagirwa. Dore nakwanditse mu kiganza cyanjye, inkike zawe nzihozaho ijisho ubudahumbya. Abubatsi ngabo baraje kugira ngo bongere bakubaha. Mwigeze mubona umubyeyi wigeze wibagirwa umwana yonsa ngo areke kumwonsa? Naho yakujugunya kubera yuko yakomeretse, Nyagasani we ntabwo azigera kwibagirwa. Ntabwo Nyagasani azigera kwibagirwa. Ntabwo rero yakwemera yuko uhama mu bikomere. Emera gutangira urugendo. Emera gutangira urugendo, hanyuma Nyagasani agusubiza ubuzima. Emera gutangira urugendo, mutangirana urugendo na Nyagasani. N'urugendo ntabwo ari ikintu kizaba uyu munsi, ntabwo ari ikintu kiri bube uyu munsi, ariko isaha y'Imana yigeze n'aka kanya wabikira. Ariko emera gutangirana urugendo na Nyagasani, hanyuma rero ukizwe ibikomere by'ubupfakazi, ibikomere by'ubupfubyi ku babigize, ibikomere by'amateka y'igihugu cyacu twanyuzemo ya jenoside, ibikomere byinshi byuzuye mu mutima wacu. Twemere gusubira mu mateka yacu tutihenda cyangwa se tutabica hejuru ngo uhore wiha guseka kandi udaseka. Murabyumva, hari abantu baseka kandi badaseka. Ahora amwenyura by'amafuti ariko mu by'ukuri atajya aseka, atajya agira ikintu kimushimisha. Emera rero kujya mu mateka yawe, hanyuma uyabanemo na Nyagasani, hanyuma wemere kugenda utera intambwe kugeza ugeze mu kubohoka kuzuye. Kugira ngo rero ubohoke mu buryo bwuzuye, ni ngombwa gukora urwo rugendo, ariko ukarukoreshwa n'ubizi neza ko ari bugufashe gusohoka muri ibyo bikomere. Gukora urugendo urangamiye Nyagasani Yezu, ariko hakabaho n'iyindi ntera yo gukora urugendo rwo kubabarira, kuko akenshi dukomeretswa n'abandi, tugakomeretswa n'ibiturutse ku bandi. Abo bantu iyo ntabababariye sinshobora kubohoka. No kubabarira rero ni ubundi buryo bwo kubohoka. Ibyo jyewe ntabasha kubabwira, Roho Mutagatifu arabibabwira. Intambwe jye ntabasha kubibagezaho, Roho Mutagatifu mugiye kujyana mu butayu. Rero wisuzume utihenda, kandi wemere na ya mateka winjiramo ugasanga ni intimba iri mu mutima udashaka kwinjiramo. Uyu munsi winjiranemo na Roho Mutagatifu, icyo gikomere uyu munsi ntugitahane. Usohokemo kugeza igihe wemeye gutangirana urugendo na Nyagasani. Aho wumvaga udashaka kureba uyu munsi ugahora urenzaho amasengesho. Hari amasengesho dukora y'ibikomere nayo aterwa n'ibikomere, tusenga tudasenga, ahubwo kubera ko ushaka kugira ibintu urenzaho. Uyu munsi rero Roho Mutagatifu mureke urumuri rwe rutangaje, ntugire icyo urenzaho, ahubwo ikintu ku kindi cyakubayeho kandi cyagiye kikubabaza ukereke Roho Mutagatifu agufashe gukora urwo rugendo. Ndetse niba uyu munsi isaha ye igeze, uyu munsi utahe wasohotse mu bikomere. Murakoze rero, reka turekeraho, tuzongera ubutaha.